Ndi papa Sava. Naho se mwabana. Karengetse. Ariko mu gihe cyabyo biba byoroshye. Riranakara agashinga. Zacu nta kintu zaba rwose. Ntugire ikibazo cy'imodoka. Harya papa Sava. Karame databuje. Harya bambwiye ko iyi harya yo ngo niyi. Mubyeyi nyakugira ubutanga. Iyo ngiyo niyo kugushimira ko wampaye umugeni. Niyo kunshimira ko naguhaye umugeni. Ahubwo nagira ngo ntatinze mubwire ni ndabashimira. Urakoze. Nabashimiye kuva kare ariko ijambo rishima ntago rishira. Kandi udashima burya ngo arashira. Mubyeyi rero ndimbati nkuko twaganiriye mumpaye umugeni. Ariko mukuma umugeni rwose ntago nikopesha pe. Abakobwa b'uyu muryango ni nkabi wacu bagira utubyiniriro. Umukobwa ni mutumwe inka, umukobwa ni nzamukosha, umukobwa ni gaju rya mwiza. Umutereka nawe ubwo. Ndakumva. Nkaba nagira ngo rero nkuko bisanzwe mu muco nagira ngo munkoshe kuko rwose simve hano ngiye gutyo ngo nzagaruke. Yego nubundi nsanzwe ngaruka sinducitsemo babyeyi sibyo mvuze ariko ngende nyine rwose munkoshe sinikosha murabizi cyane. Muhamasha ariko ushaka kuba mukosha urabona atari umugabo kimwe n'umuryango koko. Munkoshe databuje. Papa Sava. Nibyo waruvuze ibyo kugukosha. Ngaho dukwere. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ingene ahubwo nyine icyavuze nuko murabizi abo tutazanye aha ngaha. Umubyeyi we narahamusanze, umukecuru ndahamusanga, nawe narahamusanze. Inkwano z'ibanze narazizanye. Hari abajya bavuga ngo cyapa ngona cyangwa cyapa nkoko ariko njyewe nizacyoza icyogera inka.
ibibumbiro bizanye ibicuba birahari imashini itunganya ubwatsi n'amenyo y'izindi byose narabizanye kandi barashimye imfatarembo nazo barashimye ibintu byose ni amahoro umubyeyi rero ubwo mperuka hano warambwiye uti si ubwa mbere si ubwa kabiri iwanyu ni nk'iwacu umwana ni umukobwa si wowe usumbakaza uzazana inyana nk'izo usanzwe uzana inyana rero urabizi inzuri zacu ziradikanyije inyana zazanye na za nyina simvuga yuko naje gusumbakaza ariko baragenda barebemo inyana hanyuma za nyina zisubireyo zakimbagiranaga databuja ceceka sha ceceka utaza kumvangira ndumva wawe ufite amagambo menshi urayadondobekanya uyakurikiranya wagira ngo ni babamotsi numvishe bo kubwo abazungu baduka mu Rwanda bagendaga bakoronga nimuzana amagi y'abazungu nimuzana amagi y'umuzungu umuzungu nimumuzanira amagi ukagira ngo hari inkoko yoroye cyane nimuzana imineke y'umuzungu nimuzana imineke ndumva nawe wabaye nkabo ceceka asoni ninjye uhagarariye uyu muryango nimureke rero mbarenge uvuga ndabeshya kandi databuja ndimba ati wa mugani ntihabemo kureba inyuma iyo zitukwamo nkuru wa mugani okay papa sava rero byahindutse umukobwa nawe warese oya ndakubwiye ngo ntabwo byakunda ese bitewe ntabwo byakunda papa sava ntabwo byakunda ntabwo byashoboka ntabwo byakunda si ukuba ko umugeni adahari ntabwo tukwima umugeni ariko hari izindi gahunda zahindutse oya hari ibindi byahindutse erega naje naciye bugufi urantegeka byahindutse kandi ntibuze kubigiraho ikibazo reka nkubwire icyahindutse urazi kubaka inkwano se urazi kubaka urazi kubaka umva mureke kujujura naganiriye nabi se mureke kujujura reka mbanze mbwira aba bacu mureke kujujura ninjye uhagarariye umuryango ngira ngo bantoranyije banyizeye ariko maze kureba maze no gutekereza nkashyira ibintu mu nyurabwenge nkatekereza nka Ndimbati Sylvestre uhagarariye umuryango urazi kubaka ako se ndimba zari ndi namwe ko nza hano niko wari uhari mubyeyi nari mpari rwose wari uhari wowe se w'umwana ese nzana ibyo twemeranyije bihindutse gute kandaga papa sava two kubitindaho wasabye neza nyamuneka goragoza nta cyaha ufite mutaza kugira ngo uyu muryango ufite icyaha ariko ku byerekeranye n'ibyo wenda twari twumvikanye hari igihe ibintu bihinduka niyo mpamvu nakubwiye nti reba icyo ukomaho urazi kubaka umubyeyi se w'umukobwa nene se ntabwo kiganira arakomeje rwose arakomeje ntabwo kiganira ariko rero papa sava nagiraga ngo ntabwo ndimba
reka ibyiza nkwereke aho kugira ngo tugire abo dutuma ahubwo muhaguruke tuze tujye kuzirebera twebwe ubwacu tuze dufata umwanzuro sibyo papa sava uze wenyine ngwino wenyine twigendere twebwe tujye kuzireba oya ngwino wenyine ngwino nawe tujyana ariko se nawe nazi ngwino wenyine oya ntacyo imiryango isigara iganira ni musigare muganira oya bino nta gikuba gicitse bino barabicoca nakawa gasitaye cyangwa yasinze uriya mubyeyi arakomeje n'ubwo buriya ikibazo cyawe ariko se nk'ibi mu murene muze ndimba ibintu twemeranyije hariya mu bukwe biriya ni ibicyumuri umva kubwire biriya byari by'agateganyo ntabwo twari ariko agateganyo ntabwo twabinogeje ariko se ariko ibikino ntanogeje ariko iki ndeka rero mbabwire ariko iki umva rero wowe nkubwire bajya kuntoranya bantoranyije ngewe hari umuryango wowe rero iyo ujya kubishobora warabyikoreye reka rero njye mu ngamba neza hanyuma nkomeze mpagarire umuryango nk'uko biteganyijwe urabyumva ntumvangire ngaho tubwire nyine uko biri niko ubu ngubu urareba wowe ugatekereza ukareba abazungu bamanutse abantu baje warangiza ukavuga uti nibahaguruke bagende nta kintu basize reba pasaba murebe reba uko yambaye uri kubireba abo bazanye wabonye abahungu bazanye ukuntu banigirije amakote bakanigiriza za karuvate reka sinakubwira abagore bazanye wabonye ukuntu bakenyeye imishanana ibengerana iriya mishanana ibengerana sibwo wayibona ahangaha wari wegera uyibona no mu bukwe na hehe ubukwe bwigeze bubera ahangaha wigeze ubona abantu bambaye kuriya wabonye inzobe bafite wabonye ukuntu bakeye none ngo nitubareke ngo bagende gutyo gusa wajya umenya ubwenge ukamenya ko uri umutindi ukamenya aho ugomba kuzamukira reba iri kote reba iri kote kandi wibuke ko atari n'iryawe aho waritiye ntuyibuka hanyuma ugize amahirwe rero ubonye abantu bakakuzamuye kubera umwana ubonye noneho ese reka nkubaze ariko uvuze ngo imodoka bazanye uzi ko ngo zihera kwa Gerard zishoreranye zikagera ku muhanda nini zimeze nka nyamabumba zivuye cyangwa ibipenda sukari byahuye twicaye hariya wabibwira nani ibyizo modoka ko hari zo wabonye ibyizo modoka se wibwira ko abantu ntabwo ariyo nkuru iri hariya none ariko reba ahantu ireba kariya kazubamo ubu wari uyutira kugira ngo dusabire ngaha ubuzi iwawe buriya ninde wari kujyayo iyo wajyayo hari kadasitere aho waretse bakadusigira kadasitere cyangwa bakagusigira etaje urarangije uravuze ngo ibintu niba byoroshye ntabyo noroheje murazikuba kabiri ndimba none si ibyo by'imodoka uri kuvuga nibyo byatuma ko impanuka biri koko ariko si iby'imodoka wumvisha ari rwo rugero natanze gusa nyine uri kuvuga ko bakize banambaye neza ariko banza urebe nawe ubuse wanze kwambara agakote nk'abandi ubu wabonye uko bambaye wabonye hari nk'uwambaye nk'uwacu umuntu wagerageje gusirimuka si wa mugore wo kwantu ariko se mufase ndimba ibyo bintu urimo kuzana wahereye ku nzoga witegereza urarangije ngo imyenda ubu ngiye nta myenda yanjye mfite ntitwayisize se bakatwambika iyi myenda mwabantu mwe kumva ngo bayikodeshe 10 si amakositimu 5 si 50 imikenyero ngo ni 3 hari ubwirenze 10 hariya si 5 ubwo bayangahe 80 na bingahe ubwo wenda tubibare gutya iriya nzoga iriya naguhaye iriya y'umutuku n'imbazo sinabonye ari imvaburayi 5 ubwo bayangahe yabare ku mafaranga bagukwereye twumvikanyeho ko ari byo nshaka kubabaza cyose cyogera inka sinazizanye ntizihare warazizanye ibibumbiro ntibihari nari impari nararebaga warabitanze rwose imashini zikata ubwatsi ntizihari urinda kujya kuvuga ubwo ku mafaranga wenda babakwereye urashaka etaje se ivuye muri iyi myenda ikava mu nzoga n'ibihumbi binga umukobwa wawe ntabwo aganira n'umuhungu wanyu umukobwa wawe ntabwo azi umuhungu wawe
umukwe wawe umukobwa ntimuganira se umwana si uwanyu si umukobwa wanyu ntabwo muganira ariko nawe ureke kurakara ibyo bintu byanyu byo gukodesha amakuru oya banza uzane wizane iby'umukobwa kamuransa k'umukobwa twavunitse twenyine niko nikoye ibyo bintu niba imodoka zishoreranye nk'uko bivuga ngo nka nyamabumba zivuye ku Icukiro imodoka zishoreranye imodoka z'abageni ntibazikodesha izindi niba ari izo babana aho ngaho bamushyigikiye bakamuherekeza umukobwa wawe ayobewe umukwe wawe uko bimeze umukobwa yawe ntabwo muganira umva iby'umukobwa byo ntubizane none se si uwanyu si we dusaba se oya iby'umukobwa byo iby'umwana ntubivuga ahangaha kuko uwo mwana ntabwo azi uburushyi bwa se uribuka se abumba amatafari abumba amategura atwika amakara yirirwa kubikwa ariko buyede azamura ibikarayi aririmba bamena beto hanyuma ntabwo ibyo byose bwari uburyo bwo kugira ngo yigarangize noneho azagirire se umumaro azatugira umumaro nk'umuryango ariko se azabagirira umumaro ku buryo mugiye gushyingira umwana mwarangiza mukamunyaga noneho murangize mujye gushwanira mu bukwe mo hagati ibyo bintu ni iby'i Rwanda i Rwanda rw'intangaha hari aho ubizi ariko rero nawe urakuba inkwano kabiri ntabirakarira mwabuze ibirongoranwa tuba twerere mubona ibyo mujyana ngewe mwampamagaye mbafashe munteje abantu ngiye turaziranye turavukana none nimwe munteje abantu kuba nabashyigikiye mbigicibwa ahangaha mu muryango mumbwire mbivemo nkomeze hariya mujye mu bukwe abandi babigera none si ibyo ariko mu Rwanda rwaheye umubyeyi hanyuma se umukobwa wawe n'umukwe wawe Imana nibaho urubyaro bakabyara bagaheka mukaba mubanyaze mushaka kubakiriraho abo bana bazicwa n'amarazima cyangwa kwashiya ariko bwakibyimbisha bazuye urabona ndimbati nawe ibyo yavuze none se harashyingiranye papa sava birakariramo ibyo gukodesha ibyo binyabazungu ese ntabwo muba mwabiganira ibyo binyabazungu byanyu urumva ntawamutumye mu nama ariko nawe ceceka aho ngaho kuba nawe nagiye ibyo ngibyo by'abanyabazungu byanyu ntabyo narinzi byo gukodesha amakuru no gukodesha amamodoka iyo umbaza se iyo utazi iyo umbaza simba wenda nakubwiye ndimbati ni wowe mbaza kubizi ko tumenyereye ikigage ukabona abantu baradutwereye zipfundikiye ubu bazagira ngo hano nitwe ba nyiriganda ko hariya hari izipfundikiye ngo kuko bazitanze mu bukwe kubera ko mwazitanze mu bukwe ubu umuntu none ahita avuga ati ubwo twanyweye hariya ngewe nintagira gutya simbyemera nibo ba nyir'inganda zikora inzoga zipfundikiye mu Rwanda ariko rero ibyo ngibyo nabibabwiye byabayeho kudasobanukirwa icyo utazi urabaza ndimba icyo utazi urabaza ndasobanukiwe ibyo by'amakote yo gukodesha n'ibyo mwazanye byose ngewe nabonaga ari iby'ibinyabazungu kuba mbisobanukiwe rero mureke tugende ahubwo dukomeze ubukwe ibyo ngibyo ni mu bivemo ariko baragiye muze dukomeze ubukwe ubwo nta kundi ni muze oya reka natwe twiyizire da